It's a great honor to be having this opportunity to talk about Jack on this sad, bitter, sweet times that he's leaving us. I've not worked with Jack for so long, but the 4 years that I've worked with him, it was like 2 days, because every moment I was working with him was an inspiration to me. He was a good teacher, he was a good mentor, he was an encouraging person. But the reason that's why I say it's a sweet bitter, it's because he's going for greater heights. Yazanye umwuka mushya muri banke ku mikorere ya banke ubwayo, umwuka mu bakozi mwiza, ndetse ndatekereza ko ubukungu bwa banke umutungo wikubye nka gatatu kuva aho hagereye. Ikindi ni uko mu by'ukuri yazanye umwuka mu bakozi gukora, kumva ukora wisanzuye. Ni umuntu mu by'ukuri nabonanye ubwenge. Yinjira muri banke yabanje kwitonda, arahengereza neza, areba banke uko imeze. Amaze kuyimenya arayizamura. Ntabwo byamufashe umwanya munini, kuko akigera muri Department of Investment yahise aba director wa Department of Investment Department, ari na DG icyarimwe. Hanyuma aza kuba DG, aza kuba CEO. Jack tumuziho gukunda umurimo we cyane. Icyabagamije ni uko yumva yagira icyo amarira Abanyarwanda, ateza u Rwanda imbere. Muri iyo ntekerezo wabonaga ko yibanda cyane, kuvuga ko ibyo atabikora wenyine, ahubwo abo bari kumwe bakorana ari bo bagomba kumufasha kugira ngo ibyo atekereza bibe byakorwa. Twakoranye igihe kitari gito, maze imyaka 9 muri banki, ariko jye by'umwihariko twakoranye imyaka 8, tukaba twarakoranye neza cyane. Yatejeje imbere abagore nk'uko n'abagabo bateye imbere. Ntabwo yagira kuba yasubiza inyuma bamwe, bose yarazi ko banganya ubuhanga, banganya ubumenyi, banganya ubushobozi. On the part of social, that one is, I don't know whether there's any other person that can do that. I once asked him when I was joining BRD, because where I was coming from, the parties were for the staff, not for the directors, not for the CEO. So I asked him, how are you different from other leaders I've worked with? So he said, no, you see, the winning team is you, it's not me. I only take the privilege. So I can't get the privilege for you, for your hard work or for your good work done, and then when you party, I just move away. I have to be with my winning team. And that was a very good message to me. And I wish all the leaders could value their workers like he does. Mu gihe gito gishize mbere y'uko adusezeraho, hari ijambo yatubwiye, cyane atugira inama. Aratubwira ati, mu byo mukora byose n'ibyo mukora byose njye mubikora nk'aho ari ibyanyu. Iyo ni inama nziza yatugiriye, kuko yaratubwira ati, iyo ufite umushinga wawe umenye uko uwucunga neza. Akatubwira ati, niba uri mu kigo nk'ikibende, menya ko ibyo urimo ukora nabyo ari nk'ibyawe, nabyo bicunge neza, nubwo ugomba kuripotinga, nubwo bigomba kubona ko, nubwo ugomba kubona ko ari iby'abandi, ariko ubifate nk'ibyawe. Icyo twakibonyemo inama nziza, ariko icyo yabagamije nanone wabonaga ko ari uko twita ku murimo dufite, tukawufata nk'uwacu, tukawukora nk'uwacu mu buryo bunoze. Yajyaga duha urugero nanone akatubwira ati, ku bijyanye na customer care, atuko wakira umushyitsi muri sari wawe ukamwishimira, mukaganira neza, kubera ko utabikora hano muri banki.
icyo nacyo cya customer care mu nama nyinshi yagendaga tubwira twagendaga tumubonamo impuguro nyinshi bigatuma natwe imikorere yacu mu kazi inoga ikintu navuga rero nuko mu bakoze habaye ubwisanzure mu gukora no kwizerana uko mubona n'umuntu mu byukuri umunyakuri utishinga amagambo ahubwo icyo yarebaga ni ukuzamura banki kandi koko yarabikoze urebye no mu mubare w'abakozi ba banki abagore bagera kuri 47 ku ijana abagabo akaba ari 53 ku ijana tugiye no mu rwego rw'ubuyobozi rwungirije aho bita aba head of unit muri bank nanone ijyanisha n'icyakimwe ni 47 ku ijana y'abagore 53 ku ijana y'abagabo murumva ko tunari hejuru ya ijyanisha risabwa na leta rya 30 ku ijana cyo ni igikorwa cyiza cyane yagejejeho abagore muri banki tunarebye muri rusange abagore mu gihugu muzi ko abagore akenshi kugira ngo babone inguzanyo kibari igikorwa kitoroshye kugira ngo bashobore kubigeraho ariko urebye muri rusange hafi 28% ku ijana y'abakiriya ba banki ni abagore kandi mu mishinga minini imishinga mito nk'abagabo mbese ikindi nuko ari relax nicyo namwibukaho ikintu bya siporo par exemple twavuga muri siporo tukajya gusangira ikinyobwa ndamwibuka ko namwisanzuragaho tukanywa agatama tukanatinda tuganira ndibuka nigeze mwisanzuraho mubwira amateka yanjye y'ubuzima bwanjye kuko mu by'ukuri nkoze muri banki igihe kirekire kandi hari amateka igihugu cyanyuzemo umuntu atakwirengagiza kuvuga genocide yakorewe abatutsi namwisanzuye mubwira uko nabibonye Kayonga ni umuntu wisanzuragaho ndetse yakundaga no kuvuga mu nyite Kayonga Jacques kuruta kunyita inze iby'ubuyobozi ku bijyanye n'ubusabane yakundaga gukora n'abakozi cyane binyuze muri siporo yakundaga binyuze mu busabane bunyuranye ko turabifite muri banki aho dufite case d'entrée tugasanga twese turasangira turarya kimwe kabisi agahiye ugasanga nabyo ni ikintu abakozi bishimira ariko nawe kumva ko ari kumwe n'abakozi bamwishimiye nawe bakamwishimira ukabona ko ari ikintu cyiza we miss you every second every day every month we'll be missing you though we know you are in Rwanda we'll be meeting you but not working with you is the big part that we're going to miss. Ntango nziza Jacques Asize. Kubw'umwihariko nkamwifuriza imirimo myiza mishya agiyemo, nkaba ntashidikanya ko mu by'ukuri azabitunganya mu mirimo y'igihugu cyamushinze. Icyo tumwifuriza mu nshingano nshya ahawe nuko ubushishozi twamubonyeho nanone bwazakomeza kumuranga nkaba nashimira n'abashishoje bakamubona kuko two twamubonyeho izindi mpano zo kumenya ukuntu amanaging abakozi abimpoweringa ntekerezo ko azabikomeza aho ari abimpoweringa mu buhe buryo abagira inama abereka ko ibyo bakwiye gukora mbese akaba umurongo w'ibyo bagenderaho kugira ngo bateze imbere cyangwa se duteze imbere muri rusange igihugu cyatubyaye izo nshingano rero turazimwifuriza n'aho agiye kugira ngo akomeze ateze imbere u Rwanda rwamubyaye kuko niyo nshingano ya mbere afite kandi tumwifuriza nanone success mu byo akora kandi twizeye ko Imana izabimushobozamo BRD We empower you.